Dore Imbogo, Dore Imvubu, Dore Impala. Dore Imbogo, Dore Imvubu, Dore Impala. Okay, ikintu cyo nabwira. Okay, naruva nawe habura hari icyo ashaka kuvuga. Nkumuhanzi nyine arije muhanzi ahimbikira ariko we hari byawe bihinduka zero. Kubera umutekano muke wawe ibyo byose biteshwa agaciro. Indirimbo ngo akinyuma ibiki nyine ni indirimbo wumva utakumva nyine ese umwana mutoya uramubwira iyo ndirimbo azakuramo iki? Yarayirengeje muganga urupanga murenzi rutinda rwa kayumba ikumutambagira wa mbere yambara impeta iko umunsi wa gatatu abashumba bakomye akamunga ngo abone igisiba kwenderanya ngo reya mushumba arataha n'imishumi yose y'ikiganza niya ruhogo rwa nyamuhinda ngaho mbwirize wanyu se wa mugabo we waye wari nyamugeri kirara mayogi mu ntambara ubwo yanze murera yanga murora ngo yanze kwitsinga kwa muto yanga mu rusi kwa muganga yanga amasahani yanga amasafuri yanze gukatirwa n'umukati n'umukarani urwaye umushwiza ngo irashaka kwiraranira rukara rw'inka yamuhira. Twongeye kubasuza mwese abakurikiye Umunsi TV. Nkuko mubibona ni ikakazi kacu kagikomeje. Uyu munsi tubafite abatumirwa, abatumirwa nkuko muri kubibona ni abana batatu b'abakobwa beza cyane. Mwatangira mwibwira abakurikiye Umunsi TV. Banyita Baziza na Solange. Banyita Mushimimana Ernestina. Murakoze cyane, banyita Imbabazi Chantal. Imbabazi Chantal. Turabakiriye ku Munsi TV. Nkuko mubibona aba ni abafana ba Kayirebw. Kayirebw ni umuhanzi nyarwanda, kubera iki mwahisemo gukunda Kayirebw? Nta mpamvu twahisemo gukunda Kayirebw. Kayirebw ni uko aririmba indirimbo za gakondo zikatunyura kandi umuco kirazira gucika. Nkuko bisanzwe urubyiruko rwo muri iyi viziyo turimo bari gukunda indirimbo za modern, kwe kimwe mwahisemo gakondo mukumva nka role model wanyu yaba Kayirebw? Impamvu turi gukunda indirimbo za gakondo ni uko ari nawo umuco wacu, niwo muco wacu, niwo muco nyarwanda, niyo mpamvu twe twikundira za gakondo. Indirimbo za gakondo Kayirebw turamukunda cyane kuko hari byinshi tugenda tumwigiraho. Murakoze. Nkuko muri ko mubivuga mwatangira muririmba nk'indirimbo ya Kayirebw imwe ibanyura mare bate mbawa maribori naramubonya gorori kimera cebutsa nde zindo icyo kibibi cyamubibuye mu buranga kikamura giza mu gituza kikamutembera mu mukondo numva inkongi ndemye bikobi kibatsi kimama mu gihumbi n'igicu mbigicundi tuze n'igicaniro cy'urukundo yarugukwizaho rukakotsa nunakanguke ngurwikuru karwite geza rugatwiko kumuririmbo gashururimbi kumuririmbo gashururimbi joro rikimu kukimurata wagira nura n'ibihinda akamwanya wo kumuhimba namuhera mu gihumura umunsi ukiranyimuhugiyeho naramubonye avuna umuringa ndabutse atangira akaririmba nsanze ihogoza ndatuza nkomeza kumva uwo muhogo atunze ko nakara ngamiye ibyo byiza nsuma wese mugwa mu byano nsanze ari juru ry'umwezi nanjye mpimbira uwo mwato niko kumwitunga agakurutwa subiye mwita marebe yera subiye
itamba rebehera kanatemba wa maribori ayo goko mbega indirimbo nziza mwagiye muraririmba muratwagwa neza nanjye aho narindi ngenda n'ibizunga indirimbo ni nziza cyane ni indirimbo irimo amagambo meza y'urukundo niyo mpamvu mwahisemo kuba mwakunda Kayirebw nka rurumode wanyu ese ni nk'iki mwabwira Kayirebw nk'ahantu ari nk'abafana be ikintu twabwira Kayirebw nk'abafana be Kayirebw turamukunda cyane ara nyine aratwatratinga sinzo turamukunda cyane turi abafana be indirimbo ze hafi ya zose turazizi kandi turazikunda dukunda uburyo nyine indirimbo ze zirimo amagambo ahimbitse amagambo meza rwose ni umusizi koko kubera iki mutahisemo kuririmba rap impamvu tutahisemo kuririmba rap ntago dukura nyine ntago twumva nyine nta kintu twakuramo ni nk'iki mwashishikariza nk'urubyiruko ruri kubareba cyangwa se ni nk'iki urubyiruko ruri kubareba nk'abana batatu bafite impano yo kuririmba indirimbo za gakondo ni iyihe mpanuro mwaha urubyiruko bagenzi banyu ku bijyanye no gukunda indirimbo za gakondo ikintu twabwira nk'urubyiruko ni uko bagomba kwita cyane ku ndirimbo z'umuco kuko ni indirimbo zirimo amagambo meza amagambo afite ubutumwa sibyo iyo turebye indirimbo zirimo zirahimbwa ubu ngubu indirimbo ngo akinyuma ibiki nyine ni indirimbo wumva utakumva nyine ese umwana mutoya uramubwira iyo ndirimbo azakuramo iki hakumubwire marebe umubwire indirimbo nyinshi z'umuco urumva ko ari indirimbo zirimo ubutumwa bwiza indirimbo zubaka igihugu soso nawe ugira ikintu wabwira urubyiruko rudukurikiye ikintu nabwira umuco kirazira kubacikana igicumbi n'igicumbe ntujya ucumura niwo gicumbi niwe ukizira guceba burya nibyo cyo biridacuka buriya umuco nyarwanda ni mwiza twebwe wenda ntabwo twari twakabayeho ariko nk'uko tubyumva mu mateka kera barataramaga habaga inkera urubyiruko rwari ruyikegeye rugakuramo inyigisho ariko izo nkera ntizikibaho ariko nyamara ahantu henshi mu ngo bagakwiye nko kubikora abana bakegera ababyeyi babo bakabataramira ku muco wa kera kugira ngo umuco wacu utazacika murakoze cyane nk'uko bigaragara nk'uko bizwi cyangwa se kera tubizi ko umuco wigishwaga mu mashuri abana b'abakobwa bakajya kwigishwa kuboha gusuka abana b'abahungu nabo bakajya kwiga kumasha none kuri muri iki gihe biragaragara ko umuco wakendereye cyangwa se uri gucika ni nk'iki mwashishikariza nk'urubyiruko rw'ubu ngubu cyangwa se abakuru badukuriye twese mu buryo bwo gukaza cyangwa se kongera ingamba mu kubungabunga umuco nyarwanda ikintu cya mbere twabashishikariza mu by'ukuri kugira ngo umuco wacu utazacika abana ni uko bajya begera ababyeyi babo bakabaganiriza ndetse bakabisanzuraho cyane n'ababyeyi bakaba proud y'abana babo bakabaganiriza ku by'umuco ndumva aricyo ababyeyi bagakwiye gukora ndetse n'abana ngaho nguko murabona bamwe batangiye kujya kuri social media bakaririmba ati ngo imbogo dore iki none nk'uriya muhanzi waririmbye dore imbogo muramuzi mujya mumureba ya turamuzi bamwita nde bamwita vavajuru none ni nk'iki mwabwira nka vavajuru uririmba imbogo kandi turi muri mu bintu bya gakondo dore imbogo dore iki impara dore imbogo dore imvubu dore impara dore imbogo dore imvubu dore impara ikintu bye nabubwira rumva nawe habura hari icyo yashaka kuvuga nk'umuhanzi nyine hari igihe umuhanzi ahimbikira ariko we hari ikindi yashaka kugaragaza ntabwo tuzi neza impamvu yahimbye iyo ndirimbo wasanga wenda we yumva hari nyine hari icyo yashaka gusobanura
Okay, noneho nk'abakomeje kureba Umunsi TV bakomeza bagira amatsiko menshi, mwahisemo gukunda indirimbo nyarwanda cyangwa se gakondo, bakibaza bati ese aba bana ko bakunda imbyino gakondo cyangwa se indirimbo gakondo, bo baba bafite indirimbo? Ya, irahari. Mwayiririmbira abafana bacu bakurikiye Umunsi TV. Reka ikene ni umuhanzi afite indirimbo nyinshi, natwe turi abahanzi, nashimye indirimbo. Irene, watangira uririmbira abakurikiye Umunsi TV nk'indirimbo yawe nawe ikunyura kandi nabo yabo bakaba dukurikiye? Okay, indirimbo yanjye yitwa Gerageza. Iyi ndirimbo irigisha, irimo inyigisho zakigisha urubyiruko. Nukiyumvishe kuri uwa danje, bityo ngo wishyire hejuru. Nta mahoro ufite, ibyo nacyo byaba bimaze. Mu maso y'abafite amahoro, ibyo byawe bihinduka zeru. Kubera umutekano muke wawe, ibyo byose biteshwa agaciro. Gerageza wowe gusa, gerageza wowe gusa, gerageza wowe gusa, ubane n'abandi amahoro. Gerageza wowe gusa. Gerageza wowe gusa ni indirimbo yande? Ni indirimbo ya Irene. Irene, Irene ufite indirimbo nziza cyane. Kubera icyo wahisemo kuririmba iyi ndirimbo Gerageza? Iyi ndirimbo impamvu nahisemo kuyiririmba, urumva yitwa Gerageza, ubane n'abandi amahoro. Mu by'ukuri hari abantu tuba twaragiye tukibagirwa nyine, tukigira abadanje, tugashaka kwishyira hejuru, tugashaka kumva ko ari twe turenze. Hari nyamara hari abandi baca bugufi, hari abaciye bugufi tuba dushaka twebwe ko tukumva ko twebwe tubarenze ubwabo. Hanyuma mu kugira ngo nyine tubane n'abandi amahoro, ni uko twareka kwishyira hejuru tukiyoroshya. That is good. Irene, yeah. Ni wowe wenyine uri umuhanzi muri groupe yawe cyangwa nawe barebumuna bawe na mukuru wawe? Soso, gira ikintu ubwira abakurikiye Umunsi TV. Rwanda rwiza, i Rwanda ndata, nzahora nkurata. Nzahora nkurata Rwanda rw'Abanyarwanda, nzahora ndata indata igihugu n'abagituye, indata umugaba ndetse n'ingabo ze. Nzahora ndata ndata ndata. Wow, indirimbo ni nziza. Umuhanzi ninde? Ni Soso. Soso. Soso ni ryo zina ryawe ry'ubuhanzi? Kigaragara uracyari umwana mutonya, abari kwibona bose barabona uracyari n'umunyeshuri. Soso ni umunyeshuri yiga mu wakanga, aho tubwije ukuri. Soso yiga gasiniya tu, ariko bagiye siniya siri. Wabaye promotion? Shani, wewe nahoze nkubona uri bize cyane, uri gucata. Narindi gucata. Okay, ndahari noneho. Nawe gice ubwira abakurikiye Umunsi TV. Okay, njyewe ntago wenda nta ndirimbo yanjye mfite. Icyo nzi nicyo nuko ndi umusizi nkaba ndi mudaho uzagurika mu gutarama akarati ka Rugenza, ndi inyamirwa rwema nkaba inyoza mu gutarama, abona taramiye nibakonja. Nitwa Muhora Kera Umwari Ugenda Ukeneye, ninjye simbisa dufite basumba, ndi umwari mutima utuje wuje ubwiza n'urugwiro. Intego yanjye ni uguteza imbere urwambyaye, mpananira kwihesha agaciro no gusigasira umuco wacu hatudacira ugacika. Murakoze. Yego. Ntago nta ndirimbo yanjye ndasohora mfite nyine, ariko indirimbo zo ibitekerezo birahari byinshi. Ibitekerezo birahari, ariko uko byagenda kose ntago Shani yaba abereye aho ngaho gusa nta ndirimbo y'umuhanzi azi. Basi gerageza uririmbe indirimbo y'umuhanzi umwe uzi cyangwa se umuhanzi umwe ufana. Sinzi, ntago wenda abahanzi ntibabandi
mfana nyine baba barimba indirimbo za gakondo, ntago najya kure cyo kuririmba ya masamba yego cyangwa Karalisa Karasira, bose ndabafana cyane. Ndirimba Karalisa Karasira. Okay, turirimbe reka aba bagenzi banjye nkuko n'undi dusangiye isoko imwe. Dushyiraho indirimbo ni ya Karalisa Karasira. Narakuremye ubwiza uri hindura mubi uriyoberanya, naguhaye isi wigenge urayangiza, uyuzuza intambara gutuma amahoro ugwiza amahano, guhisha kajya ibyiza none ugushije ishyano, umutima wawe uwuzuza ibibi bizarimbura isi mugirene. Niki nagukoreye kumbabaza, ngaho mpindukirire ubona amahoro, mwana w'umuntu hinduka, mwana w'umuntu umva, yewe mwana w'umuntu hinduka, mwana w'umuntu umva. Bombe na virusi birakorwa n'abantu, amahanga ararizwa n'indwara z'ibyorezo, indwara ibisa n'intambara birahitana bene wanyu, urebera erega isi ntiyashaje ahubwo abantu bareze ubumana, ubumuntu n'urukundo. Njyewe indirimbo mukitangira kuyiririmba numvisha ari nk'aho ari Satani muri kuvuga. Ni Satani baba bari kuvuga, yamuhaye isi, yaramuremye. Ni Imana ari kubwira Satani cyangwa ninde ari kubwira undi? Ni Imana ari kubwira umuntu. Umuntu ngira ngo ubwo ni Imana ari kubwira Satani. N'abantu barahindutse, n'abantu barahindutse, bahindutse bate? Rero mbwira impamvu uvuga ko umuntu yahindutse. Umuntu yarahindutse iyo urebye usanga umuntu arabaye mubi se, ntago umuntu akireba. Urebye nko no mu miryango iwacu usanga umuvandimwe ahimukira undi muvandimwe, kandi ari abantu basangiye ibere rimwe, ako kubera ko yumva ubwo bumuntu atakibufite. Yumva, urumva umuntu ahimukira umuvandimwe cyangwa se umubyeyi ahimukira umwana, noneho undi wo hanze, urumva nyine niyo mpamvu umuntu yabaye mubi. Umuntu yarahindutse cyane. Mubona byaba ari uguta umuco? Yego. Ubyumva gute soso? Ubundi nyine ubona abantu guhinduka kwabo, kera tukiri umuco ukiri wose, abantu niba narajyaga ku rugendo nkahurira n'undi mugenzi turi kugendana, twahitaga tumera nk'abavandimwe ko dusangiye urugendo kandi dusangiye igihugu. Ariko ubu ngubu ntabwo ariko bikimeze, urahura n'umuntu mu rugendo akaba yanakugirira nabi, urumva na wa muco nawo wabitera kuba abantu nyine barataye umuco. Iyo umuntu amaze umuco utangiye kujya gucika, nabyo byatuma bigenda kureya umuntu ahinduka ngo mu bantu. Urumva nyine kera abantu bahuraga ku nzira, ukaba nyine nagenda nagusanga nko ku nzira sinkusige, tugahita tumera nk'abavandimwe. Ariko ubu ngubu rwose turaba twahura no mu nzira, nkaba nakugira nabi kandi nakuzi, ariko nyamara tukirengagiza ko twese turi bene Kanyarwanda, twese duhuje ubunyarwanda. Si n'ibyo kandi no mu itorero, iyo kera bajyaga mu itorero, abahungu bajyaga mu itorero, hari indangagaciro z'umuntu nyakuri zigirwagamo, harimo imibanire myiza n'abandi, nayo yigirwaga muri iryo torero, bityo umuntu agakura yumva agomba kubana neza n'abandi, bigatuma isi nyine igenda neza. Ko iyo hari imibanire myiza n'abandi isi igenda neza, kandi iyo wataye imibanire nyine wumva utabana n'abandi aho uba wataye umuco.
tukiri mu muco nyarwanda. Uragize gutya ubonye umwana w'imyaka 16 aragiye agiye kwishyingira. Niye nama mwagira abo bana bari kumva bakubaka ingo bakiri batonya igihe kitari cyagera. Icyo turababwira bagabanye ubushyuhe. Babategereze wenda ashaka kuba yumva hari amatsiko afite. Akuma nyine ashaka gushaka akiri umwana muto ariko no kwitera umuruho pe. Nagabanye ntarirarenga. Nari rarenga nategereze. Akenshi ariko usanga nyine wenda uwo bakundana ariko ati ngwino mwishyire amago. Akumva nyine ahise agenda nyine yumva bishamadukiye. Ese nkawe Shani, umusore aragukunze, ufite sheri? Oya, ntago mfite sheri. Ucyari kumushaka? Nawe wamusize uzamukura se? Ntawamenya. Urashaka cyangwa urashaka? Ndashakwa. Ni ukuvuze ngo uracyamushaka? Ndacyashakishwa. Noneho umwanya ugezweho, njye nakurebye Shani ndakureba mbona uri umuntu waba uzi umuco nyarwanda, cyane ko nk'uko watangiye wivuga nabikunze cyane. Tangira ukubitaho icyivugo. Amahambura ayazi? Amahamba ndayazi cyane, niko kazi nkora. Niko kazi kawe? Nuwagukenera yabitumenyesha akabyandika muri komenti. Abana bafite umuco rwose bavugira inka n'amakwe mwayakora? Ngaho rero amahamba. Vuvuza mvubira umuvumi nzakuvubira urujojo, tuzajye kuragira ubwatsi bwa kimeza mu ishyamba. Burashokorwa ni inkongi nkwavu zikabugera amajanja, itahane zanjye mugambi nzakubangurira. Yaraye irengeje muganga urupanga imurenze urutinda rwa kayumba, ikumutambagira wa mbere yambara impeta, ikumunsi wa gatatu abashumba bakomye akamunga ngaba n'igisiba kwenderanya, ngo ariya mushumba arataha n'imishumi yuzuye ikiganza n'iya ruhogo rwa Nyamuhinda. Ngaho mbwirize wanyu se wa mugabo we. Oye mwari nyabugeri kirara mayogi mu ntambara, ubwo yanze murera yanga murora ngoni, yanze kwitsinga kwa muto yanga murusi kwa muganga, yanga amasahani yanga amasafuri, yanze gukatirwa n'umukati n'umukarani urwaye umushwizi, ngirashaka kwiraranira rukara rw'inka ya Muhinda, uhana iwacu turayigira. Waraye intwari ntare kinara mayogi mu ntambara, ubwo yahuye n'akagabo kitwa Negera mari nkoko gatuye mu cyonyonyo, yarakayoboje karayobya ko kabura ibibona, yahereyeho imbavu zitereye mu mugongo iraterurira mwese, yamukubise ihembe mu kiziba cy'inda muzima arahunga rugondo iragunga. Kubangurira biruta kwicara gusa gusa, kugendana n'imfizi bitera akanyabugabo, mfizi n'ukarara inshumba, mushumba n'ukarara inkongoro, mugore mwiza n'ukarara umugabo, mukobwa uri ku ruhimbi ntiwihebe irembo rizokugobora. Ngayo nguko aya ni amahamba twababwiraga, akaba ari indirimbo barimbaga inka zitashye, nibwo busobanuro bw'amahamba. Tugana ku musozo, nk'uko twatangiye tubibwira abakurikiye umunsi TV, muri abafana ba Kayirebw, ndashaka muririmbe indirimbo imwe ya Kayirebw, mugiye n'icyifuzo mwamusaba nk'abantu bamufana bamushyigikiye kandi bari kugira ikirenge muke nka rurumodo wanyu. Nguyu w'Imana yahaye ubutware, uw'Imana yahaye ubumanzi, ijya kumurema yari yarayimurahota, ijya kumurema yamutatsi mutanaga, ijya kumurema yamutanazinaza. Uw'Imana yahaye ubumanzi, ijya kumurema yari yarayimurahota, ijya kumurema yamutatsi mutanaga, ijya kumurema yamutanazinaza.
yarazikabije inzozi nziza umubyeyi nyina wamuhiye yarazikabije inzozi nziza muraza bahorana iteka yarazikabye ijoro n'umunsi abo bana imana yabahaye ijya ku murima yari yaraye imburota ijya ku murima yamutatse imutanaga ijya ku murima yamutana zinoza wawo indirimbo ni nziza cyane ngaho mugire icyo mwasaba role model wanyu Kayirebw ahari hose ndabizi azabibona mugire icyo mubwira shani icyo rero twamusaba turabafana be turamukunda cyane indirimbo ze hafi ya zose turazizi rero ikintu twamusaba nyine naramuka twumvise nuko yadufasha hari indirimbo dufite izacu bwite nazo zijyanye muri iyi njyana nk'iye z'umuco zigisha rero ikintu twamusaba ni uko adufashije byaba ari byiza cyane kuko turamukunda cyane kandi ni ukuri aramutse adufashije byadufasha cyane natwe tukaba twagera ku rwego nk'urwe kuko arabyinavamo yavuze ati none ni twebwe u Rwanda rw'ejo tuzaba turi kuririmba indirimbo zacu zizaba ziri gufasha abana tuzabyara Irene ya ntabwo wenda mfite icyo nakongera ku byo Shana avuze nanjye niko mbyumva yadufasha natwe tukagira aho tugera indirimbo zacu turabizi neza ko zizigisha abanyarwanda ndetse n'abanyarwandakazi zizabigisha byinshi cyane nuko yadufasha kandi turamukunda cyane ahari wese abyumve soso ugize amahirwe ukabonana na Kayirebw ni iki kintu wamubaza ni iki kintu wamubwira Kayirebw ntugu urukundo mukunda ruba rwandenze Kayirebw ndamukunda cyane cyane nize amahirwe yo guhura nawe rero ikintu birandenga buninge birandenga gusobanura iby'iyi nganzo cyokora cyane yaduha impuguro twaganira nyine akaduha impuguro dore we yanyuze byinshi muri iyi nganzo yanyuze muri byinshi muri yo twebwe tutanyuzemo kandi dushaka kumenya kandi yanadufasha nyine rimba karimba kanyuma dusoza Abakobwa biwacu Abakobwa biwacu ni beza cyane nibagira uburyarya shenge bahora n'urugwira Abakobwa biwacu barakagwira urasohoka udatinya seruka bakurebe maze shenge ugarika ibyano shenge inseko yawe irera nyabusa nsekera nk'ushushanye nabashimiye cyane